beautiful cyangwa uri mwiza. Indirimbo y'umuhanzi Eminem yashyize hanze agira ngo avugire umuntu wese waba wibona ko atari mwiza cyangwa abwirwa ko atari mwiza ku isura, cyane cyane abwira abakobwa. Reka twumve ibikubiye mu ndirimbo. Iyi ndirimbo irangira Eminem avuga ati: ku bakobwa banjye bose aho muri, ndabagusabye mukomere. Imana hari ibyo yakugeneye, kora uko ushoboye ubikurikize. Kandi ubu uri we, n'iyo byakumvikana nk'ibikomeye, ntuzigere waba umwanya ngo bakubwire ko utari mwiza. Iyi ndirimbo itangira gutya: vuba aha kumfatisha byari bigoye, kubera ko nari nihugiyeho cyane, kuko buri wese aba afite isi ye aho yaba wenyine yigunze. Ese ukeneye ubufasha? Waba ukeneye ko nza kugufasha? Waba ushaka kumbona nk'uko nanjye nshaka kukubona? Igitero cya mbere kikaza kivuga ngo: ndumva mfite agahinda gakabije, meze nk'uwaguye mu cyobo, kandi kugira ngo mvemo nkeneye ubufasha. Sinzi igihe, sinzi impamvu ibi ngibi byambayeho. Ibyo ni byo byanteye gufata ikaramu ngatangira kwandika iyi mirongo. Kandi nemera nashidikanya ko hari ibiba mu buzima umuntu atabasha kwakira. Inyikirizo cya Chorus ikaza ivuga ati: wishyize mu rwego rwanjye, ukagerageza kubaho nkanjye, nagusaba ko twagurana ukabaho mu buzima bwanjye nanjye nkabaho mu bwawe, bityo ukajya mu ntekerezo zanjye nanjye nkaza mu zawe, bityo tukareba uko weho wabikora, bityo ntuzagire uwemerera kubwira ko utari mwiza, kuko ababikubwira bose baraga. Weho bo uri we, ntuzatume wemerera ko bakubwira ngo ntabwo uri mwiza. Igitero cya kabiri: ndakeka ntangiye kurakara, kuko ibintu byose ndabona bikomeye. Iyo ninjiye aho muteraniye, nirinda kuba nahuza amaso nawe. Sena iki cyatuma mwese muticara kugira ngo mwumve uko bimeze kuba wamera nkanjye? Uwaguha kuba nkanjye, ndemeza ko utagenda metero ijana utari wava ku bintu. Ese ushaka kujya mu cyimbo cyanjye ngo umenye imibabaro n'imitwaro mba nikoreye, ubashe kujya mu bwonko bwanjye utekereze nk'ibyo mba ntekereza, bityo ukabona ibyo mbona nanjye nkabona ibyo ubona? Iyi ni indirimbo Beautiful y'umuhanzi Eminem. Ibyo ni bimwe mu bikubiye mu iyo ndirimbo. Wakoze kubana nanjye, nagusaba kandi like na subscribe, jya umenya amakuru agezweho, hari igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri Congo. Urakoze, ugire ibihe byiza.